Mwenye kwiga neza nshuti bakunzi ba televiziyo ya DMP ni kumwe na Ngeni Kamurenzi. Tukaba tugize umwanya w'ikiganiro cyiza tugiye kugirana na mugenzi wacu usanzwe ukora umenyerewe ko muri Freedom It Media yitwa Passage Speed Constant. Aba niga muri Digital Media Production muri IPRC Kigali. Nshuti bakunzi ba televiziyo rero uyu munsi dufite ikiganiro nkeka ko kiri buze kubashimisha. Ikiganiro turi buze kugirana na mugenzi wanjye hano Passage Speed Constant. Ikiganiro kijyanye na Field Yiga, ikiganiro kijyanye na Multimedia nk'uko yabitubwiye. Ese Passage Speed Constant watangiye utubwira ubundi Multimedia ni iki kugira ngo n'abadukurikiye abashe gusobanukirwa ubundi Multimedia ni iki? Ubundi Multimedia ni option iba muri ICT Department. Ariko tukaba abantu benshi bakunze kubyita Multimedia ariko ubundi twiga agashami kitwa Digital Media Production. Ni ukuvuga ngo harimo ibintu bijyanye no gufata amavideo, editinga, film analysis, waba n'umu actor usanzwe ubizi, kuba umutekinisiye kuri televiziyo nk'izi ngizi ku bijyanye n'amashusho, dukora n'ibintu byitwa graphical design, mbese n'ibintu bijyanye n'ibyo kwandika script writing, ibintu nk'ibyo byinshi cyane nibyo tureba muri Digital Media Production. Ngira ngo Just Cool Constant rwose ndumva ibyo ni ibintu byaje bikenewe kuko ngira ngo bigenda no ku cyerekezo u Rwanda rwihaye rwo kuva mu bijyanye na bwo muri digitali reka ko imikino cyiza kandi kiba cyaje gikenewe hano muri kaminuza ya PRC Kigali. Si nk'abantu banyeshuri mu byiga kuko mubona mubyiga mubyiyumvamo cyangwa se kubera ko mwumvisha ko ari ibintu bishyashya bije mwumvisha mugomba kujyana nabyo kugira ngo nibura no ku isoko ry'umurimo bizagaragare ko n'ubundi byaje bikenewe. Murabyumva mute muri banyeshuri? Koze cyane Valence Eric. Ni ukuvuga ngo ubundi abanyeshuri twiga DMP cyangwa Digital Media Production benshi tubyiyumvamo cyane mbese umubare uri hejuru tubyiyumvamo. Sibyo ko hari n'abandi wenda baje bakumva ngo hano hari ishami rishyashya bagahita bajyamo gutya bako batari basanzwe bazi ibijyanye n'iryo shami, ariko nabo rwose ni ibintu bakunze nabo babyumvishe nuko akuntu ujya no mu kinota ari n'ubwa mbere aho ucyumvishe cyangwa umuntu akubwira iki kintu ni cyiza kuko ngigiyemo nawe ukakijyamo kandi utazi impamvu, ariko muri rusange rwose kugira ngo wenda jasukuru uranyihanganira rwose nkeka ko ikiganiro cyaje gikenewe, ariko kugira ngo uragerageza kumara abantu impungenge. Ni kenshi abantu bibaza ati bino bintu bya Digital Media Production kwiga uko bafotora uko bafata video byaba bimaze iki ko n'umuntu hano hanze agenda agafata short course cyangwa se ya masomo magufi igihe gitoya akaza ari expert cyangwa se akaza ari umuntu ufite experience kurusha abo imyaka itatu kugira ngo bamara abantu impungenge. Ni ikintu gikunda kwibazwa nkeka ko cyane abadive cyo kumva ngo umuntu ngo yize Digital Media Production n'andi muntu runaka yagiye afata short course z'amezi atandatu. Sinzi niba ari mba aricyo ubona, sinzi kubyumva ku ni ukuvuga ngo kuba umuntu afata short courses nabigereranya nk'uko ushobora kwiga secondaire wagera mu wa gatatu ukarivaho, hari n'ukomeza akabona diplome akabona AAD undi akabona AM undi akabona A0 ama masters n'iki byose. Ni ukuvuga ngo uwo wize short courses wenda nibwo bushobozi yari afite, ariko hari ibintu byinshi cyane abakora atabizi. Nk'umuntu akakubwira ngo se kuki wafotoye ino foto ukaba kuki wafotoye close up wayifashe bitewe n'iki cyangwa se ino shoot wakoze yari igambiriye iki. Nka gutya hari n'abanyamakuru bajya nko mu biganiro wenda nk'ahantu nyakubahwa perezida aba yagiye abantu bafite ibyubahiro abantu bakomeye ku isi, ugasanga umufoto y'ifoto aribeshyushyize hanze kuko utazi amategeko y'imifotorere, ugasanga ukoze ikosa rikomeye cyane. Wenda nkeka ko icyo ngicyo ari cyangwa mushobora kuba murusha abo bantu bafata short courses ku bintu runaka, ariko nkeka ko akenshi na kenshi bivugwa ko muba murusha ibintu bijyanye na teori ariko pratike mwagera kuri field ugasanga barabarusha. Ibyo barabivuga ni ukuvuga ngo twebwe hano Kicukiro dufite ibikoresho byose ngira ngo hano Kicukiro IPRC birimo mbese tugende n'amateleviziyo menshi ari mu Rwanda ntabwo yarusha ibikoresho dufite. Nta gikoresho na kimwe tudafiteho sample ku buryo batwereka ngo kikigenda gutya. Wenda abo ngabo biga short courses wenda bafite inyota y'amafaranga kuko hanze babikenewe abona agize agahita agenda akajya gutangira gukora, ariko ubundi twebwe ntabwo twahurira n'umuntu wize short courses kuko ngeze abafite dokima ngende kuri televiziyo runaka mbabwira ati mfite ngewe wa diverse diploma muri DMP cyangwa se muri kamera fotografi cyangwa se mu gukora amakiripe mu gukora filime nkereke n'ikibi byemeza. None se wize short courses ni iki cyakwe aje nko kugusaba akazi ntibatuzi iki
No se wenda just school constant akina mena bamashura kwibaza twitega iki ku banyeshuri biga digital media production niki abanyarwanda babitezo koko kizaza kigaragaza ubumenyi ngiro nyaka ko n'ikigo mwiga mu gisa ubumenyi ngiro niki abanyarwanda babitegaho muri rusange ku buryo bakombye kuba bategereje ati dutegereje abanyeshuri biga digital media production twitege iki ngo twebwe ikintu cya mbere abanyarwanda bagomba kutwitegaho nuko twe tugiye gukora urabona twavuye muri digital muri analog turi muri digital ngubu hari gukoreshwa ibintu bijya amashusho meza batwitege ko bazayabona za ndirimbo babona bigasanga nta composition zirimo ugasanga umuntu yaririmbye indirimbo ngo Nyamirambo sibyo hataka havuga avuga za gusanga ibyo avuga ugasanga yakoreye clip mu gitanda avuga Nyamirambo avuga Nyamirambo bisirabire ntabwo nuvuga ngo niba wakoze indirimbo ukora clip cyangwa se video ku buryo bw'umunyamahanga areba ya video akabasha gusobanukirwa ikirimo atazi n'ibivugwa gusa akareba video akavuga ati hano byagaragara ko byanjye gutya mu gihe tuvuga ngo twebwe twite ngira ngo n'ubu ngubu ari abana twigana batangiye kubona birakanze tutari twanagira no mu wa kabiri amateleviziyo aratwifuza cyane ni uko twanga kujya kugira ngo tudacikiriza ukaryoherwa n'amafaranga ugacikiriza reka ko ni ikintu cyiza rwose wavuze uti twebwe nk'abanyeshuri biga digital media production hari icyo mugiye kujya muhindura composition n'ikibindi watugiye ariko wenda Constantin hari ikibazo nakwibaza uriya kugira ngo ubone umuti w'igisubizo kugira ngo ubone igisubizo nuko bwa mbere wabonye ikibazo kugira ngo wenda umare abantu impungenge nkeka ko hari impamvu mwavuze ngo mugiye kwiga digital media production kuko nwe mwabonye ko hari ikibazo runaka muje gukemura hano hanze muri sosiyete wenda nk'icyo kibazo wavuga kiri rusange wavuga ko nk'abanyeshuri biga digital media production muje gukemura ni nk'ikihe wenda bigende kwa ayo mafilime muvuga se kuyo muziki ni nk'icyo kibazo mubona kirimo kiri rusange mwavuga koko iki kibazo tuje kugikemura mutwitege ku kibazo tuzagikemura abanyeshuri biga digital media production n'icyo wabwira abanyarwanda twebwe abanyarwanda batwitege nimba wakoze ubukwe bwawe ugahamagara umuntu ngo agufatire video y'ubukwe itege ko uri bubone video nziza ya video umuntu azareba akayisubizamo akongera akayisubizamo akayireba bigendeye kuki bigendeye ku buhanga ikoranye mbese ikurikije amategeko byose birimo atari kuzagenda ugasetinga kamera hariya ugapfa gushutinga gusa utavuze mu nshuti z'iki kandi nanone mu Rwanda buriya nubwo umva abantu benshi bavuga ngo mu Rwanda ngo filime z'inyarwanda ngo ni amafuti si uko badafite stories bazi baba bafite story nziza wakora amafilime ikaryoha hari kukwera ko turacyafite nyine ubumenyi buke mu guproducinga aya mafilimi mu kuyakorera photography tukayakamera akaza ameze neza afite amashusho meza nubwo urabona hanze aha ngaha hari za Oscar barabatanga ibihembo ku mafilimi yabaye meza ku bantu ba director ibiki twebwe no turashaka ku Rwanda umuntu noneho uzatwara Oscar azaba avuye mu gihugu cyacu kuko dufite story turazifite dufite n'abakinnyi ariko ikibazo tugira tekinikomanyine usanga abantu bazikora nta bumenyi ariko ngira ngo twebwe hari n'amafilime twatangiye gukora amara muri IP yose Kigali hari n'amafilime urebe ukavuga ati ese ubu yamaze amezi abiri yiga akora filime noneho azarangiza imyaka itatu bimeze gute urumva ni twebwe batwitege ko turushe gukora ibintu byiza hanze aha amateleviziyo amashusho ameze neza atari ya shusho uzajya ureba bigasaba ko wambara rinete kubera ko amaso akurya bitewe n'ibintu baba bafashe ni za stori zizaba ziryoheye amatwi twebwe twigana script writing kuvuga ngo hanze uzajya wandikira umuntu undi inkuru cyangwa se indirimbo cyangwa se ijambo abantu bakaryumva ntibamurambirwe bose twebwe batwitege tuje gukora ibintu byiza cyane yaba ari wenda icyo ni ikintu cyiza Constantin wenda nanatangira nanakomerezaho nshimira Leta y'u Rwanda uburyo yazanye ino ya digital media production njye wenda nahamye ntashidikanya ko rwose mumaze kugera ku bushobozi bwiza bwankeka ko nimukomeza gutya bizagera ku rwego rushimishije wenda icyo nabivugira ni uko abanyarwanda bashobora kwaccessinga kuri YouTube rwa rubuga gusanya amajwi n'amashusho rwose bashobora kubona tumwe mu duproje twanyu kandi nkeka ko ni utuntu twiza rwose twaba kwagaragara ijisho neza wenda ku kintu kijyanye n'imyigire n'imyigishirize urakivugaho iki mu bijyanye na Obsidian nkeka ko Obsidian ni ubwa mbere yaza mu Rwanda kandi babisaba ngo no kuba mufite abarimu bari expert cyangwa se bamenyereye field yabo icyo wakivugaho iki kijyanye n'ubuvuga ngo mbere na mbere njyewe mbere ndashimira principal wa IPRC Kigali baba babashije kuba ya
yatekereza kuri iyo option ya digital media production y'abayizana. Ako kijyanye n'imyigire urabizi bajya bavuga ngo muhini mushyashya utera amabaho. Birumvikana nge ntabwo nave bikigo kuko iyi kintu kigitangira ari gukishaka kugerageza imbogamizi nzaba. Akenshi imbogamizi ntizibura. Hari igihe ushobora kutangira uvuga ngo mfite umwarimu hano wenda azava muri Korea. Wamara gutangira wenda wanatangije rya shami ryawe akagira impamvu zituma atazi bikaba ngombwa kushobora kwifashisha undi akaza ariko nabaza baragerageza cyane mbese bakora ibintu neza ngira ngo ntabwo nabaveho kuko urabizi wenda twebwe turabambira nk'abazakurikiraho nibo bazaba bakora ibintu bimeze neza nyine guturenza ariko ngira ngo imyaka kwezi kumese tumaze hano iyi semester imwe ntabwo nakwirwa mvuga ngo gusa uko twiga nibyo ngibyo nta kintu nabigayeho kabisa ukabarimo baduhereza amasignment amuwake imashini zirahari connection ihari ujya gushaka tutorial kuri internet ikintu baguhaye mbese akabazo k'amatsiko muri observance cyangwa mu gashami kanyu hari abakobwa babigamo cyangwa nabo baracyafite cyane kintu cyo kwitinya cyo kumva ngo ndibakwiga ibintu byo gufata kamera byo byifashe bite ngira ngo ikibazo baje ni kiza cyane ndagira ngo ngire n'abandi bantu wenda babona umunyeshuri wo muri digital media production afashe kamera sohotse ngo bari abaje kwiga iki ngo bariya ugasanga arimo aratugaya ariko ngira ngo twiga ibintu byiza kuko kuba abakobwa barabyitabira cyane baritabira twigana n'abakobwa ngira ngo banza banatuma kuko ndimo kumubare neza kobwa ni benshi kandi usanga banaturusha benshi usanga baturusha bivuge ko rero na kwa guha agaciro umudamu hano muri na IPRC Kigali babihaye agaciro ngira ngo urabizi no mu Rwanda 30% abagore bari mu nzego zifata ibyemezo mu mabanki yose raho basanga natwe icyo bakirebyeho ubuyobozi bwacu bwakirebyeho nabo baritabira rwose nta kibazo ngira ngo wenda reka dufate agapoze gato k'iminotinga turaza dusoma ubutumwa kuri Facebook ubwo ni bwinshi ndetse na za WhatsApp reka ku buhanga bw'ibyuma Jire bikora Imana badushyiriyemo akantu k'akamuziki turagaruka mu kanya Yegobi.com Amaboko ejuru ejuru Tuma pipo Ma pipo Twende kazi Oh ma pipo Amaboko ejuru ejuru Tuma pipo Ma pipo Twende kazi Oh ma pipo Bantu banje birwanda Sayo muziki ni zana bahungu bawe zana bakobwa banje injire misi y'umuziki y'umuziki abantu bashagaye banyere ku rukundo Kigali Rwanda mapipo oh say yeah my people driving crazy oh my people make me famous oh my people hoya muya manike Jeba umuziki Mande nyezi jihugu Oh my people Amaboko ejuru Ejuru Tu my people My people Twende kazi Oh my people Amaboko ejuru Ejuru Tu my people Oh my people Twende kazi Oh my people Bantu banje birwanda Birwanda Ndabasuza Oh my people Oh my people Twende kazi Oh my people, people follow me Feeling me, feeling my music Let's sing yenda hari Umuziki nda ufite Baby shake it Shake it Oh my people, people follow me Feeling me, feeling my music Oya muya manike DJ ba umuziki Mande nyezi jihugu Oh my people Amaboko ejuru Ejuru
twende kazi Oh my people Amaboko ejuru Ejuru To my people Oh my people Twende kazi Oh my people Anu banje bitwanda Bitwanda Na basuza Oh my people yegob.com Chuti bakunzi ba televiziyo ngirango tuve mu kanya gato kwa kapuzi twatwihaye reka tugaruke ducisha amaso ku butumwa batwandikiye kuri Facebook yavuze ati se Constance dusanga tukuzi nk'umuhanzi ese uzabifatanya gute kuri umuhanzi no kujya mu bya digital media production bizakongerera iki wenda muri career yawe ngirango hore yarambonye ngirango rwose ngiye ibintu birafasha cyane ko mbere nabaga nanditse nk'indirimbo gasanga difite umutwe n'ikibuno ariko ngirango ngo aho nabashije kwigira script writing ndo umuntu ushaka kwandika indirimbo ya ndirimbo nyine ifite ubutumwa afite message ifite composition imeze neza cyane ngirango ibyo byo biri mu bizamfasha kuba mbese biri mu bintu bimfasha kuba mbese bifitanye isano n'ibyo niga mbese n'impano yanjye nayo nifite ngirango ubwabyo birafasha fitireme meze neza ngirango none bana nyiteje ko ibyo ngiye kujya nkora ubu ngubu produce nzajya nsoba zaba zimeze neza cyane wenda hari undi yatwandikiye ati yitwa Mukamana ati ngo yavuze ati se wenda ko mwakomeje kutuganiriza ku kintu cya digital media production ati hari igikoresho gifatika se cyangwa hari icyo hari output umuntu waze gushyira hanze ku byo umuntu ashaka kuri internet akayibona cyangwa handa ngo ngubu dufite projet nyinshi twagiye dukora dufite amavideo menshi twakoze dufite filime twagiye dukora ariko dufite script twagiye twandika ariko kubera ko ni ibintu byacu tuba dushaka tubikore ku buryo nta muntu uzatwibira igitekerezo kuko abenshi n'ubu ntabwo twa twabasha kujyana muri RDB ngo tubyandikishe ibintu byacu na script zacu ibintu turabifite uje na dufite amaka kwereka ngira ngo nuko nagize ikibazo cy'uko ntabwo nazanye imashini yacyo nari kwereka utuntu twakoze twinshi cyane nyine nakakwereka gutya ukagenda ariko ntabwo nabasha kukakurekera kubera ko ntabwo nakandikisha kugira ngo batabasha kuba bakantwara ariko ibintu byinshi byo twakoze birahari kugira ngo bakunzi ba televiziyo ya DMP turi kujya ku musozo w'ikiganiro cyacu mwumvishe ibyo umunyeshuri wiga muri APRC Kigali dusobanura ku bijyanye n'ishami biga kugira ngo turagana ku musozo w'ikiganiro cyacu dusaba Wase Jazz School Constante ko yaduha icyo yabwira abanyarwanda muri rusange tunasoza ngeye ikintu cya mbere nimuvuga no gushimira televiziyo ya DMP iyo yabashe gufata umwanya nk'uyu nguyu ikatwegera kugira ngo tubashe kwiexpresinta cyangwa se tugaragaze n'ibikorerwa muri IPRC Kigali ngira ngo hari n'ibindi bindi byinshi cyane nuko wenda mwaje mumaze kujyanye n'ishami ryanjye niga hari ibindi byinshi bikorerwamo hano mu kigo cy'ubumenyingiro mu Nyarwanda murabizi rwose ndabashimira televiziyo ya DMP ndashimira ubuyobozi bw'ikigo bwo bwabashije kuba bwatemye bwashyiraho kwiga ibintu muri kino kigo ngashimira abanyarwanda muri rusange rwose ngira ngo batwitege tuzakora ibintu byiza cyane ngira ngo babe bazadufashe bajye babashe kudushyigikira yaba mu bitekerezo tugira inama uburyo twakwitwara ngira ngo nicyo nasaba abanyarwanda muri rusange ngira ngo twa turi kumwe na Wase Jazz School Constante nk'uko bisanzwe ngende Eric Murenzi muri DMP Entertainment Show reka tugiye ku musozi w'ikiganiro cyacu nawe utaha bye bye ciao